abanyabyaha twikirize yego, twebwe abantu nituvuge yego. Nanze gukomeza kubaho mu kinyoma, nta mahoro mu kinyoma. Nanze gukomeza kubaho mu kinyoma, nta mahoro mu kinyoma. Bana b'Imana, nimuhumure. Yesu atuzaniye impuhwe kuri iki cyumweru cya 2026 mu byumweru bisanzwe, tariki 27 Nzeri 2020. Isomo rya mbere turayisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, umutwa 18, umurongo 25 kugeza ku 28. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli. Uhoraho umushobora byose aravuga ati, sinifuza urupfu rw'umunyabyaha. Nyamara muravuga muti, imigenzereze ya nyagasani ntitunganye. Tega amatwi rero umuryango wa Israheli. Mbese koko imigenzereze yanjye yaba ari idatunganye? Cyangwa se imigenzereze yanyu ni idatunganye? Niba ari intungane aramutse aretse ubutungane bwe agacumura maze agapfa, azaba azize ibyaha yakoze. Ariko niba umunyabyaha yanze ibyaha yakoraga kugira ngo akore ibitunganye kandi akurikize ubutabera, aba arengeye ubugingo bwe. Niba yanze ibicumuro bye byose, ntabwo azapfa ahubwo azabaho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 25. Uhoraho, ibuki neza n'urukundo byawe. Uhoraho, menyesha inzira zawe, untoze kugenda mu tuyira twawe. Nyobora mu kuri kwawe kandi ujye umbwiriza, kuko ari wo Mana nkesha umukiro wose. Uhoraho, ibuki neza n'urukundo wagaragaje kuva kera na kare. Ntiwite ku byaha n'amafuti nakoze nkiri muto, ahubwo unyiteho ukurikije impuhwe zawe. Uhoraho agwa neza kandi n'indakemwa, nicyo gituma abanyabyaha bagarura mu nzira nziza. Abiyoroshya baganisha ku butungane, abacisha make akabatoza kunyura mu nzira ye. Uhoraho, ibuki neza n'urukundo byawe. Isomo rya kabiri ni ryo mu Baropa y'Umutagatifu yandikiye Abanyafilipi, umutwe wa kabiri, umurongo wa mbere kugeza ku 11. Bavandimwe, niba rero inkunga yanyu iri muri Kristo, niba koko mutera imbere mu rukundo, niba koko muhuriye kuri Roho Mutagatifu, niba kandi mufite umutima w'impuhwe, ngaho nimusendereze ibyishimo mutekereza kimwe, muhuje urukundo, muhuje n'umutima, murangamiye bimwe. Ntimukagire icyo mukora mubitewe n'ishyari cyangwa kwikuza, ahubwo mwicishe bugufi, buri wese yibwire ko abandi bamuruta. Mwoye guharanira ibyanyu gusa, ahubwo mwite no ku by'abandi. Nimugire mu mitima yanyu amatwara ahuje na Kristo Yesu ubwe. Nubwo yari afite imimerere imwe n'iy'Imana, ntiyagundiriye kureshya nayo, ahubwo yihinduye ubusa, yigira nk'umugaragu, maze mu migirire ye agaragaza ko ari umuntu. Nuko amariye kwishushanya n'abantu, yicisha bugufi kurushaho, yemera kumvira ageza aho gupfa, apfiriye ndetse ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imukuza, imuha izina risumbya ayandi yose, kugira ngo nibamara kumva izina rya Yesu, bose bamupfukamire mu ijuru, ku isi n'ikuzimu, kandi indimi zose zamamaze ko Yesu Kristo ari we Nyagasani, bihesha Imana se ikuzo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjili yanditswe na Matayo, umutwe 21, umurongo 28 kugeza ku 32. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abwira abatware b'abahereza bitambo n'abakuru b'umuryango ati, ngaho nimumbwire uko mubyumva. Umuntu yari afite abahungu babiri, asanga uwa mbere aramubwira ati, mwana wanjye, uyu munsi jya gukora mu mizabibu. Undi aramusubiza ati, ndanze. Ariko yisubiraho ajyayo. Se abwira uwa kabiri kwa kundi. Undi arasubiza ati, yego mubyeyi, nyamara ntiyajyayo. Nuwuhe muri abo bombi wakoze icyo se yashatse? Bati, n'uwa mbere. Nuko Yesu arababwira ati, ndababwira ukuri, abasoresha n'abakobwa b'ibyomanzi bazabatanga mu ngoma y'Imana. Kuko Yohani yaje abayobora inzira y'ubutungane, maze ntimwamwemera. Abasoresha n'abakobwa b'ibyomanzi baramwemera. Naho mwebwe mubonye urwo rugero, ntimwarushya mwisubiraho ngo mwemere. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ababyeyi mwikirize yego, abana nimuvuge yego. Nanze gukomeza kubaho mu kinyoma, nta mahoro mu kinyoma. Nanze gukomeza kubaho mu kinyoma, nta mahoro mu kinyoma. Bana b'Imana, twongeye turatomboye. Runguruka ku muryango wawe, Yesu arahagaze, ari gukomanga akuzaniye impuhwe. Amasomo y'iki cyumweru araryoshye cyane, aho nta n'umwe atareba uri ku isi, keretse wumva yarashyitse. Ariko twese turi abanyabyaha hano ku isi. Araza kugaruka ku ijambo conversion, guhinduka.
nkeneye kandi nawe ukeneye, twese dukeneye ngo tubeho muri Kristo. Aho tujya kuzirikana ku ngingo igira iti, nanze gukomeza kubaho mu kinyoma. Muri amasomo ane arimo guhinduka, turafashwa n'abahanuzi batatu bagiye kutuburira: Ezekiyeli, Pawulo na Yezu. Nuramukubumviye uraza gusubiza uti, Yezu, nanze gukomeza kubaho mu kinyoma. Muri amasomo haraza kugarukamo ibintu bibiri bibiri. Umubare kabiri muri Bibiliya ni Igiheburayi Bet, bisobanura inzu. Ushobora kuvuga amasezerano abiri, irya kera n'irishya, abahamya babiri bavugisha ukuri, cyangwa division, le contraire, amacakubiri, ikibi kirwana n'icyiza, umwijima n'urumuri, abahungu babiri, umwe oya, undi yego. Ushobora guhakana n'ushobora kwemera. Mu isomo rya mbere harimo abantu babiri, intungane iteshuka igasubira mu byaha ikaba yapfa, n'umunyabyaha wisubiraho akareka ibyaha bye agakira. Bagize bati, niba umunyabyaha yanze ibicumuro bye byose, ntabwo azapfa ahubwo azabaho. Umuririmbyi wa Zaburi we yemera impuhwe z'Imana ku munyabyaha. Ni koko, Imana yanga icyaha ariko ikunda umunyabyaha. Yagize ati, Uhoraho, ibuka ineza n'urukundo byawe. Kimwe mu bintu simusiga byerekana ko umuntu yahindutse, ko atari ukujijisha, ni imyitwarire ye myiza, kwigana Kristo mu mugenzo wo kumvira, obeisance. Nk'uko Pawulo abitwibukije mu isomo rya kabiri ati, nimugire mu mitima yanyu amatwara ahuje na Kristo. Burya ababyeyi, umwana wumvira ababyeyi baramukunda. Ni koko, umwana utumvira se na nyina yumvira ijeri. Kandi ngo usuzugura umushumba ugapfana ubworo. Rero bavandimwe, abantu benshi kuri iyi si banga umugayo, ntawishimira guseba. Abantu benshi batinya ubworo. Ni nayo mpamvu uko gutinya bigaragazwa n'ibisubizo bashobora guha uri kubatuma. Rimwe bakemera ngo bikure mu isoni, babone indo ishimishije, ariko bitabafasheho ari ukuryarya no kujijisha. Babandi bajya bajijisha inteko. Abantu benshi iyo tubwirwa turikiriza ibyo twumvise bitewe n'ubuhangange bw'ubitubwiye. Ariko uko twumvise neza cyangwa twumvise nabi bigaragazwa na reaction, ibikorwa bya nyuma yo kubwirwa. Yezu we rero mu ivanjiri akomeje kutugirira impuhwe za kibyeyi, kuko abona kenshi turiho mu kinyoma, mu buryarya, kandi byatwica. Uyu mugani w'abahungu babiri uratwigisha ibintu byinshi, ariko reka tubihinire mu bintu bine. Icya mbere, mbere ya byose reka tubanze tumenye umwuka wari uri ahantu Yezu yaciriye umugani. Umwuka ntiwari umeze neza. C'est un contexte polémique. Yari imirwano. Yezu yari amaze kwirukana abacuruzi mu ngoro. Hari igiti cy'umutini giteraga imbuto, aracyumisha. Nuko abakuru b'umuryango, abigishamategeko n'abafarizayi batangiye kumubaza ububasha afite ngo atinyuke gukora ibyo. Ni nk'aho Yezu abashotoye, ni nko gukoza agati mu ntozi. Yezu rero mu kubasubiza arakoresha imigani itatu ishushanya ingoma y'Imana. Yezu ubwe abereye umwami. Umugani w'abahungu babiri twumvise, umugani w'abanyamizabibu b'abahotozi, n'umugani w'ubukwe. Cyakora bamwe barumvise, abandi bakomeza kunangira. Igisobanuro cya kabiri, umuzabibu ni umuryango w'Imana. Aho abantu basezeranira n'Imana, ni ahantu h'ibyishimo, umunezero. Umuzabibu ni ingoma y'ijuru, ni nk'ahantu h'ubwiza bw'Imana. Aho Imana yifuza ko twakwinjira ikahadutumira. Imana ikifuza kohereza abana bayo bombi, ababi n'abeza, ariko ubwabo bakaza kwirobanura, oya na yego. Igisobanuro cya gatatu, Yezu yabwiraga abakuru b'umuryango, Abayahudi, abigishamategeko n'Abafarizayi, bumvaga baraminuje mu kumenya amategeko y'Imana, ngo niwo muryango w'Imana, ngo bafite umwihariko, bikabatera kwirata ku bandi abanyamahanga. Nyamara Imana yo ireba uko yitwaye mu minota ya nyuma. Umusoresha bwa mbere ati, ndanze, ariko yisubiraho. Umufarizayi ati, yego mubyeyi, ariko ntiyajyayo. Bitubwira ukuntu abasoresha, indaya n'ibyomanzi bari bari mu kibi, barahakanye. Yezu yaza akabahindura, bagahita bemera. Naho umufarizayi n'agasuzuguro kenshi, wa wundi uzi Imana kuva kera kose na kare, ariko agakomeza kunangira, yanze guhinduka, ntiyemeye Yezu. Igisobanuro cya kane, Yezu arashaka kutubaza iki kibazo nkawe mu Kristo ati, wowe ubyumva ute? N'abantu babiri ya kabiri, umupagani n'umukristo. Hari abagarukira Imana babandi babatijwe ari bakuru, hari n'abandi babatijwe bakiri bato. Hari abakristo benshi baburambyemo ariko bakomeza kuba nk'aho Imana itariho, n'abandi bazisubiraho ku minota ya nyuma, babakozi bo ku isaha ya 11. Mukristo wo wahitamo kubuhuye kwemera ku karimi gusa, tukikiriza n'amagambo meza, ariko ibikorwa byacu biri guhakana, uko no kubaho mu kinyoma. Yezu arashaka kumbaza ati, Mukristo ubyumva ute? Urashaka gukomeza kubaho nk'aho Yezu ataraza? Mperereye mu kihe gice? Bayego mubyeyi,
baba farizayi babeshya baryarya cyangwa muri ba oya bangi kibi wa munyabyaho gira uti nanze gukomeza kubaho mu kinyoma wowe uhererehe mu Kristo. Hirya kure muri Afrika umugabo witwa Shushanya yari umuntu w'imbere mu idini indani, ubwo rero idini ryabo rikaba ryarabuzaga abayoboke baryo kunywa inzoga. Birumvikana Shushanya nk'umuntu w'imbere ni wagomba gukurikiza mu mategeko bwa mbere kuko yari umwe mu bayobozi b'iryo dini. Kugira ngo adatanga urugero rubi mu idini kandi yarakundaga inzoga ku buryo atari kuyirara, nuko ahimba amayeri akajya afata teremusi y'icyayi agasukamo akayoga. Nuko abashyitsi bamusuye ntihagire urabukwa bakajya ngo n'icyayi cya mukaru ari gufata. Noneho inzoga yagirangira ubwo yari yarigishije umukozi we ayo mayeri yo kujya kurangurira muri teremusi. Nuko umukozi nawe yayizana Shushanya akamutegeka ko bayisangira bombi, hato umukozi atazamurega mu idini bakamutenga. Ubwo byanabaga ngombwa ko Shushanya yongeza umukozi umushahara utubutse kugira ngo bitazamenyekana. Nuko bigezeho wa mukozi abonye ibinyoma bya Shushanya azingutwe ajya gusezera kuri bosi Shushanya ati sinakomeza kujya sangira nawe inzoga zitemewe kandi ababyeyi banjye barazimbujije, sinakwishinga amafaranga menshi uzajya unyongeza ngo nicishe ubuzima bwanjye inzoga, sinakomeza kugufasha guhemukira idini yawe nzabaho muri duke twineza bayi rero nanze gukomeza kubaho mu kinyoma. Shushanya we ubu koko usigaye wenyine umukozi wawe agusize ku nzoga agusize mu kinyoma? Babyeyi ngaho nimumbwire iyi nzoga Shushanya afatira muri teremusi ni bwoko ki? Ni mitsingi? Ni urwagwa? Ni primusi? Ni skoro? Uko biri kose ashobora kuba asoma gatana kandi ku munani. Iyi nzoga ni bwoko ki? Iyi nzoga yashushanya ibyaha byinshi dukora rwihishwa tukerekana neza kuba tureba inyuma, ariko imbere twarashize, twanze kubabarira, twanze gusaba imbabazi, twanze kwibohora ku ngeso mbi, ingoyi za sekibi, tugakomeza kwiberaho nk'ashushanya mu kinyoma. Hari uburyo bubiri bwo guhakana Imana, amagambo n'ibikorwa. Babyeyi ubu biragoye kumva umuntu ari kugenda aririmba mu nzira cyangwa ari kwivugisha ati Imana sinyemera, Imana ntibaho, ariko biroroshye gukora ibikorwa bihakana Imana. Ibikorwa by'umwijima bituma utinjira mu muzabibu wa Nyagasani, ugahakana ku munota wa nyuma. Bakristo bavandimwe, mureba amasengesho yose tujyamo uzaba ari umubare wa za amen twikiriza. Amen bisobanura ainsi soit-il, n'ukuri ndabyemeye. Ese mu Kristo ujya ubara izo amen uko ugenda wikiriza cyangwa upfa kwikiriza? Babyeyi amen ni isengesho rikwiye kwitonderwa. Amen ndabyemeye, nguko ko abantu bamwe bishyiraho masque bakihisha inyuma bakagaragara neza nk'abantu b'Imana bagakorera Imana ku manywa habona ibikorwa byiza by'urukundo, gusenga, kuririmba, gusura abandi n'ibindi byiza byinshi, ariko byagera nijoro ingeso z'ikinyoma zikaba ziratangiye. Ibibi bikorerwa mu mwijima, ubusambo, ubusinzi, ubusambanyi ntibikorerwa habona. Ese ngeyo yeza buri uyu munsi nahitamo kwikiriza amen n'amagambo gusa nkaburi bikorwa, cyangwa yego yanjye yakomeza kuba yego kugera ku ndunduro? Ariko muvandimwe humura, nubwo waba warandavuye ukagwa ugateshuka ukanwa ku kayoga kashushanya, uyu munsi Yesu aduhaye andi mahirwe, deuxième chance. Nawe ugira uti nanze gukomeza kubaho mu kinyoma, nanze gukomeza gushushanya uwo twashakanye, nanze gukomeza gushushanya idini, nanze gukomeza gushushanya kiliziya, nanze gukomeza gushushanya Yesu. Nyiribambe ndaje unyakire kuko nahoze kure yawe, none Mana yanjye ndaje. Amen. Nimugire icyumweru cyiza. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyoseze ya Cyangugu. Ubusinzi ndabwahanze yego, ubujura ndaburetse yego, nanze gukomeza kubaho mu kinyoma, nta mahoro mu kinyoma, nanze gukomeza kubaho mu kinyoma, nta mahoro mu kinyoma.